Kenny Sol, ariko urabizi burya ko connexion yaturutse kuri mushiki we. Nabonye interview. None nkubaze, nkawe ubumariye iki? None njye ni musaza wawe? Urikize? Ah, karakara, reka reka. Okay, Turakorana. Okay, turakorana nawe rero, urabishinzwe. Hamagara abasaza bawe ntubafite Oya, bagushakira man. Amapasi. Man, nta uri aho ngaho. Ni abatipe bari sérieux, reka tuziranye. Cyakora yego, ahubwo njyewe uyu mwaka nurangira ndi single, ndakumenyesha ko nzahita njya mu bihaye Imana. Ukajya kuba mansera? Yes. Bazakwemera se ufite abana babiri? Bazanyemerera, nzajya mu kindi gihugu. 102.3 Kiss FM. Kenny Sol, ariko urabizi burya ko connexion yaturutse kuri mushiki we. Nabonye interview. None nkubaze, nkawe ubumariye iki? None njye ni musaza wawe? Urikize? Ah, karakara, reka reka. Okay, Turakorana. Okay, turakorana nawe rero, urabishinzwe. Hamagara abasaza bawe ntubafite Oya, bagushakira man. amapasi. Man, nta uri aho ngaho. Ni abatipe bari sérieux, reka tuziranye. Cyakora yego, ahubwo njyewe uyu mwaka nurangira ndi single, ndakumenyesha ko nzahita njya mu bihaye Imana. Ukajya kuba mansera? Yes. Bazakwemera se ufite abana babiri? Bazanyemerera, nzajya mu kindi gihugu. 102.3 Kiss FM.